Zeus still on the Rainy TV. Mama we Mukamusoni Julien yavuze tariki 15 z'ukwa 7 1998 yabatijwe ari umwana muri uwo mwaka yavutsemo akiri muto yakoreye Imana aba umuhereza igihe kirekire kuri paruwasi ya Kabaya igihe cyose yigaga amashuri abanza ku Kabaya yari n'umuhereza arangije amashuri abanza yakomereje mu yisumbuye icyiciro cya mbere kiga Kivumo icyiciro cya kabiri cyayisumbuye kiga I Karongi yavuye mu mubiri yari atangiye kaminuza mu ishuri rikuru IPRC Karongi aho yigaga ibya tekinike bijyanye n'amashanyarazi yitabye Imana tariki 26/10/2019 11:20 ubwo yari kumwe n'abandi bagenzi be biganaga bagiye koga mu Kivu agiye rero akiri muto ku myaka 21 y'amavuko yari umusore mwiza witondaga w'inyangamugayo w'umuhanga mu ishuri ariko aragiye kuko ariko byanditse ko umubiri ugomba kuzasubira aho waturutse haramutse hari waba murimo umwenda cyangwa se uwo yari awurimo yakwegera ababyeyi be asigaye dukomeze tumusabire amasengesho yacu akomeze amuherekeze kugira ngo Imana imushyire mu buruhukiro bwayo twari tukimukeneye abo mu buzima bwe bwose twabanaga njyewe twari tumaze igihe kingana n'umwaka turi kumwe twari ducumbitse hamwe niyo twabanaga ariko nyine yari amaze ibyumweru bine agiye ku ishuri ubwo ngubwo niho yaje kugira bino byago rero ibyamuranze mu buzima bwe mu gihe nari muzi no mu buto bwe ni umwana wagiraga ishyaka mu kazi kose ari gukora we ubwe yagiraga umutima w'urukundo n'impuhwe ku bari babizi ariko icyinshimishije mfite n'icyizere ari nayo mpamvu nta marira nagira kuba twahoraga tuganira nawe cyangwa se twahoraga tunareba posteze kuri WhatsApp nta kindi kintu yavugaga uretse kuvuga ngo Imana yarakoze yahora agashimira Imana ariko njye ntabwo nari nzi impamvu yabyo nkahora nzireba nibaza impamvu mbere atabikoraga niyo mpamvu rero numva yuko byanga byakunda yaruhukiye mu mahoro ndibuka ijambo yakundaga kutubwira igihe twabaga turi kurya cyangwa se agiye no gutaha yakundaga kuvuga ngo umunsi umwe muzambura umunsi umwe muzambura yabisubiyemo inshuro nyinshi cyane iryo jambo yakundaga kujya avuga ariko nyine ntabwo namenyaga ikimenyetso cyabyo cyangwa se ngo mbyumve urebye mu buzima bwe bwose yaharinaga kugira ngo byibura abe intangarugero mu kintu ari gukora niyo mpamvu rero turi aha ngaha tubabajwe nawe ariko nanone ansigiye umurage mwiza cyane kuko ni umwe mu bantu bambwiraga ngo ntukajye ujya mu udasenze cyangwa se ngo ubyuke udasenze yamfashaga mu bihe byose twabaga turi kuvuga ishapure ya rozari ndibuka yuko ari umwe mu bantu batumye mbasha kubaho nza mu ibukiro mu buzima bwe bwose twabagaho n'ubundi ambwira ngo ntabwo twakagombye kugira icyo dukora umunsi tudasenze mbere yuko twajyaga mu byo twakoraga i Kigali twabyukaga mu gitondo n'ubundi ambwira ngo tujye mu misa naho naba mfite ubuntu ariko akantera imbaraga yari inshuti yanjye ariko n'ubu ngubu ni inshuti yanjye kuko nzi ko aho agiye aruhukiye mu mahoro bitewe n'uko ibimenyetso anyerekaga byerekanaga yuko yishimiye ahantu ari n'ubwo bwose nzi ko yagiye nabi ariko hari arahishimiye kuko ibimenyetso bye ndabibona mukomere kandi mukomeze kwihangana ariko
turebe aho ari ndetse ubutwari bwe natwe tubuzirikane kugira ngo tujye tuzirikana urukundo yakundaga abandi ndetse n'ukuntu yabanaga neza na bagenzi bacu ndetse no mu muryango ndabizi neza afite ubuhamya bukomeye yari umuvandimwe w'imbere yaba mu bavandimwe be ngendabizi yaba no kuri twebwe ndetse n'inshuti n'abavandimwe murakoze bavandimwe Yesu yaravuze ati ninge zuka n'ubugingo unyemera naho yaba yarapfuye azabaho byongeye byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa nimucyo rero turakize Imana uyu muvandimwe wacu watuvuyemo Nyagasani waririye kumva ya Lazaro duhanagura amarira turabigusabye utwumve nyagasani umva nyagasani amasengesho yacu abamutakibe subije abapfuye ubuzima duhera umuvandimwe wacu hirwa ubuzima bw'iteka turabigusabye utwumve nyagasani nyije ijuru gisambo cyagusabye imbabazi ku musaraba tugereze umuvandimwe wacu hirwa mu ijuru turabigusabye utwumva nyagasani umuvandimwe wacu amazi ya batisimu umugiriraho ikimenyetso ubigirishije amavuta ya batisimu mwakire mu bana bawe turabigusabye utwumva nyagasani abababajwe n'uyu muvandimwe wacu hirwa Gilbert dukomereze mu kwemera no mu kwizera ubugingo bw'iteka turabigusabye utwumva nyagasani z'abamarayika n'abatagatifu bose ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen.